masaha y'isengero nk'uko abanye natwe rero mu gitondo usabye umugabo rero kugira ngo atange umusaruro kugira ngo ikigaragara cyose n'izina rya cyubahiro kandi amagambo avugwa ibikorwa bikorwa n'indirimbo ziririmba byose bikunezeze kugira ngo turinde umwana nawe kurimbuka ahubwo umwami Imana utegure kuzamuka mu bwami bwawe ugiye kwerekana mu ijuru udatinze uzabusanga twishimye tugire neza umuyobozi wa gahunda abaririmbyi umubwiriza n'undi bigire icyo akora aha wese afashwe nawe ayoborwe nawe byambarijwe mu buzima bwa Yesu. Haleluya. Haleluya. Murakoze cyane urukundo turagiza Imana. Igitaramo cyiza tugiye kwinjiramo, igitaramo twarakiwe igihe kitari gitoya, ariko n'uwabareba arabona yuko rwose mwakereye kukizana. Murasa neza, Imana bamugisha. Haleluya. Abantu baracyakomeza kuza bakeka yuko batari gushyiramo imbaraga bari gutegura ibyicaro ahari, ariko abashinzwe bafite inshingano kugira ngo buri muntu wese baramwereka ahamukwiriye. Hano ni mu nzu ya Data, kandi iyo tuje gutaramira Imana twese tuba tunezerewe. Muri uyu munsi rero ntabwo nshidikanya yuko igitaramo nk'iki kibaye kubona. Turabishimiye rero kwa Paradise Melody, Imana ibakoreshe mu butumwa yabahaye mu buryo bw'indirimbo. Nk'uko rero mwatangarijwe, hari andi makorali ari mu nzira turi bugende tuyabereka uko ari buze, kandi n'abashyitsi yego. Haleluya. Twishimiye kubana nawe muri iki gitaramo, usibye yuko mutari no kukiburamo kuko muri abantu b'abagabo. Imyicarire Imana ibamugisha. Nk'uko rero nabibabwiye Blossom, reka mbarari mutambuke muze umufungo wanyu w'indirimbo 5, hanyuma korali twiyarure nayo mube muringaniza indirimbo namwe 5, hanyuma Paradise Melody namwe muraza mu ndirimbo 5. Ubwo turaba tumaze kubaharurira ikibuga, tumaze kureba neza yuko ibyuma byose bivuga neza, hanyuma muze mu ubutumwa mwateguriye. Thank you.
Thank you.